Ngucira umugani nkubambuza umugano nuza vikantarange zasanga ubukombe bw'umugani bumanitse ku muganda w'inzu ubusa bwaritse ku manga uruvu ruravugiriza agaca karacuranga nyiramusambi sabagirira inanga harabaye ntihakabe harapfuye ntihagapfe hapfuye imbwa n'imbeba hasigara inka n'ingoma habayeho umugabo akitwa Ngunda uwo mugabo yari icyago yari ishyano yari igisahiranda uko yaryaga ni nako yahingaga yahingaga rubona yose agakubitaho na musaso iyo niyo yari isambu ye ndetse ngo imisozi y'i Rwanda n'amabimba Ngunda yashingaga uwo mugabo yari afite n'imirima ku Nyundo ya Bugoyi arakunyarukira ashaka umugore akaba umukobwa wa Gacumu arongera ashaka undi akaba umukobwa wa Mirenge ku Ntenyo ashakiraho n'abandi bane bose bashyika batandatu ukuntu yaryaga nta mugore umwe wajyaga kumubumva umunsi umwe Ngunda aribwira ati ngiye kwa data bukwe kumuha umubyizi Ngunda arakugendera no ku Ntenyo abwira kwa sebukwe ati mukwikira amasuka 50 njye kubaha umubyizi kwa sebukwe bakaba bakungu cyane amasuka barakwikira barayamuha ajya guhinga atangirira mu rugondo ahinga Ntenyo yose abirindukira mu Kinyoro kwa byakuza 10 agakubita isuka hasi kabiri rwa gatatu akazamura agafuni Ngunda amara rya amasuka yose ntihasigara n'imwe abona guhingura nuko wa murima Ngunda ahinze Mirenge wohereza mw'abatezi abatezi bakorera kubura hasi no kubura hejuru barihata cyane ariko ubuhinge burabananira Mirenge abibonye ati uyu muntu udingi arya natwe tumuhembe babaga ingumba kabombo bashesha amafu bavomesha amazi yo kuvuga imizima benga n'amayoga menshi ndetse n'abaturanyi bazana amazimano inyama zimaze gushya n'imitsima imaze kuvugwa bazana ibidasesa badendeza inyama bazana imbere nyinshi zuzuye umufa bakwiza ibindi by'inzoga mu nzu yose amarobe y'imitsima bayuzuza ibyibo n'amakangara byose bamaze kubitunganya bahamagara umukwa ngo naza afungure Ngunda bamuha amazi arakaraba bamubisa mu nzara rye muramubabarira ko amaze kurya amushyira amazi yo gukaraba Ngunda amubonye aramubwira ati genduzi kwiye inka nyitonoye abahungu bayiriye bari inka iryoshye kwa Mirenge bumvise iryo jambo barumirwa Mirenge abwira umugore we ati dore umukwe wacu ntawe atereye kandi yadukoreye none tabaranyuzane n'akari gasigaye mu mwongere n'izindi nzoga ngi cyampa ngo yijuti rya none nuko Ngunda bamushyira ukuguru kwari gusigaye bamuzanira n'inzoga koko rero niho yari akigera mu mahina yo kurya agakaraga irobe ry'umutsima akariyongobeza imikarago y'umutsima ikabisikana n'intongo z'inyama n'umufu byose akabivundiranya akaruha mu nda Ngunda akagira umuyaho witwa Ruvuna Bataka yaba ukuriza mu kibindi cy'inzoga akagisoma umunsi umwe akaba arakunuje nuko amaze kurya arasohoka yimyoza ngo ntacyo ari nyamara ubwo yari amaze ingumba yose wenyine kandi bamuhaye n'ibibindi by'inzoga nabyo biguzi byose arabitsemba agenda bibogekeye mu ibondo rimwe nuko kwa sebukwe baramuherekeza arataha basigara batangariye inda nini ya Ngunda Ngunda abaho abiciro ry'imigani rimwe amaze guhaga ariyumvira ati harya ngo mu Rwanda nta muntu wahora nanjye kurya emwe ni koko dore nawe ibiryo byose maze mu mwanya muto nyamara byatetswe mu minsi itandatu ariko garubanda no kundinganya barandinganya njya rimwe gusa mu cyumweru ariko bo bakarya kenshi buri munsi kandi nta muntu n'umwe twahiga mu guhinga cyangwa mu kubasha indi mirimo yego ndarya ariko kundya niko nkora ubwo sindi gisambo ko bavuga ahubwo ndi umugabo igihanganye ndetse kandi kaye umenya ruganzu yahingishije ese cyatumye atandarika ni iki henga muhime nge kumuvoma Ngunda ajya kwa Ruganzu Ngunda ati gahora na mashyo n'ingoma Nyagasani umva ikinzanye Nyagasani nje kubaramutsa no kubafunguza numvise yuko mwahingishije nyaberwa icyabujije kundarika kandi nziko nta muntu n'umwe wandusha guhinga ibyo Nyagasani ntacyo bitwaye mupfe kumvumbya gusa Ruganzu ati koko nanjye sinzi uko byandenzeho ndakuzi kuri ubu wahamaze wafatiriye n'ahandi ariko se nari kubona inzoga ziguhagije n'inda yawe n'izi ndetse n'ubu banza ntari bubona izo nkuvumbyaho ngo mbone n'izihaza abahinzi banjye Ngunda ati nanjye sinaguhemukira reka kumvumbya apfa kunsogongeza gusa nigendere nzabanza kuvumba ikindi gihe cyangwa se uzanyitumirira Ruganzu ati Ngunda se ningusogongeza ko nzisogongera ryawe ntuzi nogozamo abahinzi banjye bagaheba ngaho nibajye kukwereka ariko uramenye Ngunda ati ndasogongera gusa mba nkuruga
ndetse mfite urugendo yo mungirira vuba nkareba uko natwaza irizuba. Ruganza ati: Umunyanzoga ntumuzi? Genda bagusogongeze ngiye kureba abahinzi. Ngunda ati: Yewe sha, shobuja arambwiye ngo nsogongeza ku nzoga. Umunyanzoga ati: Nabumvaga, ariko se none amase durusheshe akanguhe. Dore inzoga nk'iziri yasingombye kugenda mu nyuma ndi muri rwinshi. Enda umuheha. Ngunda ati: Oya wihorere, nifitiye uwanjye ruhona abataka. Naho ukuye mu ishyamba nkawugendana mu ruhago kuko ntamenya gusomesha iyindi miyo. Umunyanzoga ati: Nuko rero genda uri umuntu mukuru wibwire. Ngunda arakugendera arasogongera sinakubwira. Igihe kigeze Ngunda aragaruka. Umunyanzoga ati: Mbe Ngunda ko wijuse cyane ubigenjeje ute? Ngunda ati: Navuye muhira abagore banjye bamaze kungaburira kandi no gusogongera ko ndasogongeye. Ahubwo genda urebe. Umunyanzoga ati: Yewe ndumva ibikoba binkuka. Ngiye kureba. Ngunda yibwira mu mutima wati: Abanyanzoga baba bapfu. Ubundi uriya yarasanzwe wowe imisogongerere yanjye. Yabaga yazaga ahubwo tukajyana nsibye guhemuka. Ariko rero byibura nishaka nyota. Ubwo Ruganzu yarebye yemera ko njya gusogongera azirikana ko nta nzoga nyinshi afite. Umva ko ndi umunyandanini. Umunyandanini ntiyanga kugawa. Kandi simpemutse. Sinakoze ukundi atambwiye. Yambwiye ngo nsogongere. Nanjye nasogongeye. Sinanyoye ubundi bwo buriya buyoga bubiri nibwo yarateza abahinzi. Henga ndetse nigendere. Sinashobora kumva imivumo y'abanyanzoga. Kwahubirana yanyica. Kandi gandahemutse. Nguri yarahindukiye. Mbega umujinya afite. Emwe ndahemutse. Emwe se uruda rwanjye rwananiranye. Ku rundi ruhande umunyanzoga wenyine ati: Icyago yagiye. Aramaze nanjye sinashakaga kurebana nawe. Bahungu se mbigenze nte? Ruganzu ndamubwira iki? Abahinzi nibahingura ndabakwiza he? Ndamenya nihisha hehe? Arari nkoreye Ngunda. Ndahebye nta wizihira rubanda. Ruganzu ntagira umwaga ariko rero ntabura kumbwira nabi birakwiye kandi. Nimbona arakaye ndapfa kumusaba imbabazi ahubwo izo nzoga nzazisubirizeho ubwanjye. Mana y'i Rwanda urampe gukira irya none. Ruganzu acakirana na Ngunda ati: Mbe Ngunda, iyo nda yawe ko yafoye cyane aho ni amahoro? Ngunda ati: Nyagasani ndasogongeye gusa. None se nari kugira ukundi mutantegetse? Ndetse ndabasezeraho kuko mfite ubwira. Nasize umugore wanjye aniha ndagira ngo njye kureba ko yaba yaruhutse. Ruganzu ati: Nuko genda amahoro. Ariko uramenye. Ngunda aragenda ageze hirya ati: Nyagasani abimuhira nibamvugira nabi murangirira imbabazi. Muzirikane ko inda yanjye yantanye. Nasogongeye gusa ariko hari nakengesheje. Nibibababaza ahubwo nzariha. Nuko Ruganzu ati: Genda Rwiza, icyo ushaka kuvuga ndacyumva. Abahinzi banjye urabakoze. Ninsanga wazimaze umenye ko uzariha nkazo kabiri. Kandi ntuzasubire kungarukira mu rugo ukundi. Kereka umunsi nagutumiye kuba umubyizi ukabijyana cyawe. Inda nini turu wayihaye. Kandi ngo uburana urubanza rw'inda ntatsindwa. Ngunda ageze muhira asanga umugore we umukobwa wa Gacumu yabyaye. Ngunda atera kwa Gacumu kwaka ibihembo. Aragenda abwira Gacumu ati: Umukobwa wawe yarabyaye ni mu muhembe. Maze yunga mati: Kandi ndabona yagirwa na biriya bigega byombi. Ibyo bigega bikaba binini cyane. Barabimuha bagira ngo ntari bubashe kubitwara. Yegera kimwe aracyikorera, ikindi aragihagatira. Icya hagati yabaye agikiranuka mu irembo atangira kugihekenya. Agifatana umukunguri, agihekenya ngoma yose, agihekenya impinga ya Nyarubaka, akizana mu Gatare, agifatana Muramba agihekenya, agisingirana ikagoma yo kwa Mpama Rugamba, agikubitana mu Gakoni kwa Nshoza Mihigo agihekenya, azanya amagana yose agihekenya, aterera impinga ya Muyange, ageze ku Kinyogoto, udukenyera aratujugunya. Ngunda yadukira ikigega yari yikoreye aramunga. Icyo ngicyo akirya umwanya muto kuko imisaya yari imaze kumenyera. Maze agikura ku mutwe agitwara mu ntoki. Agitangirira Bihana kwa Mugunguje, akinyurana mu ngoro ngari agihekenya, akirengana Sazange, asingira Cyinkanga. Buhimba yisiga mu kuboko k'ibumoso. Igihe ageze mu Gikirambwa kwa Nyiracunda, ajugunya ubujunde bw'udukenyeri munsi y'inzira. Ariko inyota ntiyareka agera iwe. Umusaza arawucuba asanga umushumba adahira inka ze, amusaba amazi yo kunywa umushumba mudahira mu gicuba cyuzuye. Ngunda yabundi ntamimwe yongeza n'andi. Nayo amubera iyanga ntiyashira inyota. Nuko wa mushumba aramubwira ati: Nazanywe no gushokera inka zanjye, sinazanywe no kukuhira. Wa mushumba caho ajya gushoza inka ze hirya. Nuko Ngunda igikenya yicara ku kibumbiro arakinywa aragikamya, ajya mu kindi kibumbiro nacyo aragikonoza, arigata ibyondo byo mu isoko
Ngunda amaze kunywa amazi yose yo mu bibumbiro no mwiriba ajya mu ibugara ryamagari kumwogo winda. Umushumba manuka n'inkaze aroye mu kibumbiro asanga humye kera. Nuko inkaze zirarumanga. Wa mushumba kebuka ngunda haruguruye aravuga ati: "Dore ruri ya rudige, henga nze turugabane." Arakunyarukira mukoza gacumu mwibondo byabizi yanyuye na byabishaka yatemaguye birahomboka. Byose biva mu nda ya ngunda, bimanuka ku musozi biwucamo imikuku. Nuko icyo gihangange gipfakishwe n'inda nini. Kuri ubu ngunda bafite abantu benshi bamukomokaho, ariko yamaze gupfa abagore bajya gushaka amazu bajyana n'abana babo. Abo bana bari abarya inka se babura ibibatunga, bapfa uruhondobero bishwe n'inzara. Inda nini yishe nyirayo, sinjye wahera hahera umugani.